neza cyane ndizere ku zindi muza kunejeje cyane twabonyemo fata fata twarebye n'izindi zitandukanye ni kuwa mbere turi muri Mande Music Memory twizere ko izo ngizo za kunejeje cyane turagarutse nko bisanzwe ni Seth ndetse na Angel ariko turi kumwe na MTN Rwanda twinjiye mu cyacu cya kabiri igice mwenshi mwarimo gutegereje cyane kuri uyu munsi kuri ubu ngubu tugiye kuba tuganira na ambassadeur jo Habineza Ora sport ariko ntabwo ndo mu professionnel yego tuko mu naririmba hari mu professionnel urumva yego it's entertaining myself nishime urumva kugira ngo nduhuke niyo uri yari kinyikirura neza no kuririmba eh ukaririmba ariko rero hari icyo tangaje nduko uvuze ngo ndi buri studio ndi kuri recording ngira ngo nawe warabibonye ko amafoto ya wasohoka ajya hanze abantu bakona wambaye ama headphone uri imbere ya microphone uri muraririmba bamwe barabaje se buriya Joe arimo aratanga iyi mirongo agiye kuririmba indirimbo ivuga kubiki njye kuri ubundi tumara amatsiko indirimbo iteye ite ize gute ku ndirimbo ya Joe iri hanze kure se niyo ya mbere cyasanzwe n'izindi ziri hanze oya ku ndirimbo vuze nibye nka yaririmba niyo ya mbere ariko bundi nkundaga kwinterpreta ndi kuvuga kuri irimbisa abandi yes ni indirimbo ifite hit ya tare ehe yamaze kubona iyo igiye gusohokera gusa oya ntabwo angaha ntabwo irasohoka angaha nuko bategura nsonje mubishiwe urumva eh byinshi tugiye kwimenyera hano so yitwa one song one nation one song one nation igihugu kimwe indirimbo imwe kubera iki bishatse kubera iki iyo title kubera iyo title nuko abanyarwanda turumwe turi kumwe yego turi kumwe turi bene mugabo umwe urumva no guhuza ibintu byinshi burya muri strategy umuntu yakazi ni kureba ukuntu utanga message ariko ushobora kuzuvuga uti message imeze gutya ntago byumvikana neza nka ubikoreshejemo n'ubuhanzi ugashyiramo na talents yego urumva muri assurance muri ye ufite produit kwa turi kumwe yego ni ukuvuga na assurance life insurance ni assurance y'ubuzima yitwa turi kumwe yego iryo zina turi kumwe rero ndashaka ko riba popular urumva ahantu hose muzajya muvuga yeah man turi kumwe ahubwo iyo wabonye Cedric na Ange uti yes turi kumwe yes turi kumwe urumva okay one song one nation okay leka jo hari abantu bahoze bifuza bavuga ati ariko se umuntu iyo ndirimbo jo ntaze kubona ataduhaye ku kapera k'iyo ndirimbo umve iyo ndirimbo oya mugomba kubicisha amatsiko okay ijwi izasohoka indirimbo asohotse ariko ubundi ijwi ijwi se ntusanzwe mbumva buse okay jo uko umuntu avuga ntabwo ariko abaririmba ni byose ubundi ndirimbo rero kajwi kameze neza nawe rero ariko hari n'ubundi buryo bwo watubwiye ko wajyaga winterpreta ubasha gusubiramo n'izindi kugira ngo wumve indirimbo ariko twumve utangire tubwire iyi hit koko ugiye kuza n'umwanya w'ibungu kabisa ngira ngo ubona abadukurikiye ndabaza kuduha n'ubutumwa n'imvajo yo kubaza ndimo kubasetsa mbabwira nti nizeye ko ntazamera nkunda burya cartoons abumva igifaransa bande dessine yego muri bande dessine rero sinza abantu benshi abumva igifaransa hari yitwa Asterix na Obelix
Sasa harimo nuzalo chanteur barde. Yego. Izuko assurance Turix. Ariko yarimbaga imvura yaragwaga. Si jaho kugushimbura muri studio. Ibaze ko yari kikwera. Oya ariko naririmba da. Okay. Which not to get him. Hey. Tuwe itame ndirimbo y'umwishimo. Yaba ari igiye gusohoka, yaba ari zonda interpreter. Yes, ushaka. Hey. Eni. Nuza gunda ko interpreter la nyewe iki. Nta kibazo rwose. Cyane cyane indirimbo inyibu tuzuru namenyanye na madame ariyo twumva. Aha. Okay. Twagiye. Twagiye kabisa. Indirimbo yitwa Stuck on You, urayizi? Yego, ndashaka kuyikunda cyane nyumvise mu ijwi rya Joe. Stuck on you, got to spilling down deep and so then I just can lose. Guess I'm all on my way. Need it, friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm all on my way. Mighty pay you stay. What's that? Good! Wewe yuko ibazo mugari ndirimbo one song one nation njaye bubihagaze bite rero. None surumva ijwi ryanjye atari miyaga. Ijwi ryiza cyane. Ahubwo naribaza ambassador kubera iki imbere kuki tutigeze tubibona uduhi indirimbo nk'izi ngizi washa no kuzana. Wenda one song one nation kajya kuza harabanje kuza izina. Ibi ni igihe cyabyo. Inkono yagigize. So, the inspiration there, you do decision, okay, why not? Okay. Kutina bishere ngana ba. Ari kibazo kimwe misengira biteka umuntu yaje mu muziki burya abafite nundi musanzu aje gutanga. Ubu twavuga yuko noneho Joe aje kongera iki ku muziki nyarwanda rusange. Ariko nabikubwiye, first of all, ikintu cya mbere nje gutanga, musanzu nje gutanga. Ehe. Ni ukwerekana ko byose bishoboka. Yego. That's one. Second, abahanzi nta bantu nkatwe. Yego. Ushobora kuba ufite uza hidden talents. Ihishe muri wowe. Uzihishe. Kuki utazizana se? Gerageza. Urumva? Noneho ushobora gusanga uyifite ukabiherana kandi hari ikintu byakora. Kandi ikindi noneho wamugannye. Nk'abahanzi tukamenya ko ari umwanjye nawe ntabwo ari ibimanuka ntabwo ari abantu b'abadelenka ikintu nacyo ntibikina abantu batekereza hari niba wambwiye ngo wanditse ku gihe ngo ngo ubukene bwamwishe buriya ngo agiye kuririmba umuntu aririmba kubera ko yakennye yego urumva ushobora kuririmba nk'uko navuze kuko ushobora kugenda ugakina volleyball ujya gukina football ugajya gukina muri tari inyota nanjye ndaririmba just muri kadire ukemeza kuvuga ngo ngiye gushaka isoko ngo ibiki nta soko nkeneye ryo kujya gucuranga ubwo bivuze ko wowe ntabwo uzajya nko mu bitaramo runaka nawe utumire abafana bawe baze nyine kubatumira se hari ikibazo byumvikana ko na Joe tuzamubona kuri stage mu gitaramo ubundi mutamusanzwe tujyamo Cedric ubundi turishyura tukajya amafaranga dushobora ko nyine tugiye kureba umuhanzi nawe nyine biri muri iyo kind of business cyangwa not as a business ariko if I have something to contribute ni ngombwa wagize abagutumira abagize abagutumira bati ngwino tuzakora konseri uzazushyicuringemo why not ushobora kujyayo byumvikana ko no minsi iri imbere dushobora kubona noneho n'amakorabo atandukanye aho kuri iyi nzu ariko se unatumara amatsiko izina stage name nazo kuma iri Joe Habineza cyangwa se hari indirimbo izina ryo rwanda tugiye kubona gishyari nabyo bitubwireho izina ntirikujije umuntu hanyuma ku bigendanye n'amakorabo nawe ushobora kuba wagenda uyakora ku buryo nk'ejo bundi twazabona indirimbo ya Joe Habineza ari kumwe na Bulldog na Knowless kwinjira cyangwa uwashaka wese yazana numvise indirimbo nta kintu ntwaye numva inyenteresa numva ikintu cyangwa nawe yabona hari ikintu namwunguramo kuko pa byiza cyane none se ntiyuvuga ngira kubwiraga ibintu byose ndabishyira ndagereranya n'ikindi kintu none se nka tenisi nkina tenisi najya gukina tenisi nkakina gusa n'umuntu umwe kizana abantu benshi ni byo cyane
Hanyuma nundi hari abakomeje kukwibazaho byinshi bakugendanye n'indirimbo utubwiye ko ari indirimbo yitwa One Song One Nation wanditse mu byukuri tujye muri text zayo utubwire icyo washaka kumvikanisha icyo umunyarwanda agomba kuzakura muri indirimbo icyo umuntu ikwiye no kuzikamarira societe nyine message irimo message navuze ni turi kumwe donc abanyarwanda turi umwe turi bene mugabo umwe turi kumwe urumva igihugu cyacu ni igihugu cyiza igihugu nta kindi gihugu dafite dushobora no kugira ariko ni igihugu cyacu yego tukagikunda urumva buri wese agaharanira kugira ngo atere imbere yego none rero muri turi kumwe ibyo navugaga turi kumwe ntagomba kwigunga turi kumwe abanyarwanda turi okay muri za nzego waciyemo z'ubuyobozi rimwe na rimwe ntabwo dukunda kubona abayobozi birekura ngo babe bakora ibyo bikorwa nk'ibyo urimo uravuga ati kubera iki niba ndi umuyobozi ntagenda ngo ndirimbe gusa ngiye kujya kurimba biri professional cyangwa ariko nshobora kuririmba urabagira iyihe nama cyangwa se bo babigenze gute kugira ngo nabo icyo babona bo bafite muri za tara zabo zihishe bashe kuba bagishyira hanze rega nkamara nuko wenda abenshi batajya badasoba cyangwa ngo barebe ahandi yego wari uziko Bill Clinton akina sasa hari ubizi se wapi wari uzi se utaje nka minisitiri wa culture wa Brazil wahoze icyo gihe muri minisiteri witwa Gilberto Gil ntabwo ndirimbo z'usizi se si umucuranzi se buza cya gihe iriya filime ya Raoul Peck Raoul Peck ya yindi ya sometimes in April yavugaga ku bya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda uzi ko Raoul Peck yagize kuba minisitiri wa culture wawe so umupoliticien afite talent ntabwo ari byaba ari icyaha cyangwa sakrilego kuyishyira hanze ahubwo byanatuma bumva ko n'abahanzi bumva ko bashyigikiye ni byiza ni byiza cyane hanyuma se ubwo urugendo ruraza gukomeza gute tuvuge ko tuza kubona One Song One Nation hakaza n'izindi ndirimbo cyangwa jo agiye kuduha indirimbo iyo tumuhure bakaduha bagahita bagenda uzi kera hari umuhanzi ikinisha sa witwaga Mayawula yasohoye album ine hit kabisa ahita abura none sinzi nyine ni blage bateza mu joke bateza ku banyekongo ngo banyekongo asohora indirimbo akabona amakashi menshi akagenda akarya yakongera gusonza akagaruka akongera agakora indi none njyewe sinzi bizaterwa nimuyikunda ukavuga ngo you want another rap ivuga ngo hari izindi zahita zikurikira kandi wa mugani twishimiye kukubona rwose uje muri uyu muziki twishimiye kubona umusanzu wawe ugiye gushyira kuri muzika nyarwanda ariko si iyo urebye noneho nk'uruganda ujemo ubona ari cyo ugiye kwitega ubona ari cyo kigomba gukosoka imbaraga zawe byari byose n'ibindi wakomeje kugenda ubona ntabwo nje gukosora yego kandi sinje guhangana no ni agatafari kanjye nje ngo twubake okay urumva iyo abantu bazanye ibitekerezo byinshi bitandukanye havamo ibitekerezo byiza yego so nzajya nicara n'ubu nsanzwe nganira nabo ariko umuntu naza akambwira ati hariya se ko waririmbye nazanzwe niyo sitayili yanjye ntabwo nshobora kuririmba nkande cyangwa ngo ndirimbe ibi n'ibi ntewe kandi n'icyo bakubwiye ntabwo nze kuba professionnel yego it's just for fun okay ngo ofisi aradushyiraho nimero ya telefone kuri screen zanyu abashaka kugira icyo bavugisha jo muri aka kanya muvugishe cyane ko turimo tunagenda tunasatira n'umusozo wacu hanyuma no ku butumwa bugufi turaza kugenda tureba kuri whatsapp yacu rero yabakomeje kugenda mutwandikira hanyuma jo hari udusabye ko ngo bibaye byiza wadukora no mu kandi karimo ngo ka reggae sinzi ngo ahantu hitwa gute Remera ariko yigeze gukunda uririmba abantu ngaho birashoboka ko duha haririmbira ibiri ndirimbo zijyanye na reggae kandi tugomba kubahiriza icyifuzo cy'abakiriya cyangwa se cy'abakunzi ko mwagira ngo mwumve ijwi ryanjye ntabwo ndi muri karaoke ubwo rero nawe arashaka kukumva nyine muri reggae oya muri reggae ariko ajye kuri YouTube hariho indirimbo zawe oya hariho ntuza hari ku nyundo najya gufungura ishuri rya muzika nareba indirimbo falsoja ubwo hari nka ryari kugira ngo bite bimworoheye bibiri na cumi na kane njye ntuyitera ndagufasha kuyigendamo reba palosoja ndagufasha kabisa asigaye twongere twumve yaba ari impano twicara tubanza kuzihisha ariko ngomba kuzirekura tuzagenda duhurira aho ngaho iremeranye kuririmbira so ni ibintu byiza hanyuma izindi gahunda zawe hari izindi poroje wagiyemo zo zihagaze gute nazo
projet zifite ibyo zifasha. Nizo nakubwiraga turi kumwe ngiye ndashaka branding. Ni ukuvuga ngo izina turi kumwe. Abari ibyo umuntu arayabona Jose ayivuga ati turi kumwe. Urumva turi kumwe n'ubwishingizi nshaka kugira kuri Umunyarwanda wese. Yego. Kugira ngo rongere kuri Umunyarwanda wese arona ashaka kubwira Icyongereza ntacyumve. Cyangwa kubwira Igifaransa ntacyumve. Cyangwa kubwira Igiswahili ntacyumve. Ariko indirimbo ni langage universal. Okay. Igitekerezo igisize mu njyana cyumvikana kurusha ibindi byose. Ibyo navugaga rero turi kamwe turi kumwe abantu bashaka no kuyireba ukoresha telefoni akanyenyeri gatanu gatatu rimwe akadirishya ubundi ukagura turi kumwe ukajya mu bwishingizi kandi ukoresheje amafaranga ari kuri telefoni utagombye kugashaka umwejenti cyangwa ukabyikorera. Iyo rero urumva ni ibintu bizatwara umwanya kugira ngo abaturage tubigishe babyumve. Tuzajya tugenda rero twanaganira twagira twanacinye n'akadiho tubyina one song one nation urumva ko bizaba bibaye ma mbwira jo mu Rwanda hari abahanzi benshi bagiye batandukanye ni uyu muhanzi wifuza gukorana nawe korabo bose All stars. Bose ndabaza. Urabo babiri bagwitishemo kwa. Bose bazazi. Abo babiri bagwisemo bagutishije kuri n'umwe wahita mwana. Nabwira mwembi muzi. Ubareke muzi. Yes. Ngaye nguko rero ubona rero uru ruganda ruzakorohera. Nta business ye guje gukoramo na guje kuvuga ngo giye kurimba kugira ngo n'amafaranga ariko se kugira ngo indirimbo zawe kuko zizabe hit nko kuri kuyivuga biraza kugusaba iki? Just kumva gusa ni melodie yayo nini tune yayo ubundi ni indirimbo yakorewe kwanjye ni producer yayo yasohoka ryari kugira ngo nyine yakozwe na producer ndee mukomunane producer yakoze yitwa ndico noya ngo nagiye kugukora publicity iyi ndirimbo ko numva nguzandasa lancé urumva cyane za ndirimbo muri Kongo urumva yarangiye ushire makano akaza bavuga amazina y'abantu hari umwe wanshi ati indirimbo z'abanye Kongo n'ubu ni gitari gusundi kuvugira amazina y'abanyobozi y'abakinnyi Samuel Eto na y'abantu b'abakiri cyane rwose nanjye rero nta muntu nzaransa nta n'umuntu nzavuga. Okay, hanyuma mu gihe indirimbo izabisohotse rero abantu bitega iki kuri uwo munsi ishusho izabariye kuri Joe ishusho se ni Joe ese hari na video yawe cyangwa ni n'audio wowe yana video tugomba kuyikora. Okay, ibyo bintu ni byo. Okay, uyu munsi hari umunsi wo guteguza abantu ibigiye kuza coming soon kandi mu kwezi kwa munani urumva ko nishyize hano no pressure. Okay, ni ibintu byiza ngira ngo ku murongo wa telefone bari abantu bahari ku murongo wa telefone fisa dufashe mu minota mike dusigaje cyane kabisa tubakire. Hari icyo wifuza kubaza Joe muri aka kanya ugendanye n'indirimbo ye nshyashya igomba kujya hanze mu minsi iri imbere izaba yitwa One Song One Nation. Byinshi rero kuri iyo ndirimbo tuzakomeza no kugenda tubimenya cyane ko ni imwe mu ndirimbo yakomeje kugenda itera abantu amatsiko bamwe bibaza bati se ejo yagiye kuririmba kubera iki cyo ese wowe ubifata gute abantu bagize reactions nk'izi ngizi? I like to create excitement undi kintu gishyushya abantu buriya ngena ngo ubuzima buri monotone ibibarari bimwe kujya ku kazi gusinya gutaha cyangwa kujya ku kazi kwicara ugasinzira mu biro abijya bivuga yuko ari na kimwe mu bintu ari absence turi kubona cyane muri minisiteri wari uyoboye ntabwo turi kubona bya bintu bishyushya cyane kubera iki ibyo ngibyo ndimo kavuga ibyo nakoze bya kera One song, one nation. Abahanzi bagize gutya bagize icyifuzo bakikugejejeho bati ni indirimbo nziza badufasha noneho natwe tukabasha kuba twayihuriramo ya All Star tukaba twayiririmbana hamwe. Okay, hari umuntu kuri telefone gatoya. Alo. Okay, ndumva nari kumwumva kuri speaker bashaka kuba baza kudufasha hari kuri sound tubaza kumwumva neza ntabwo ndi kumwumva ubu ngubu waruduhamagaye icyo gihe icyo cyemezo uracyakira niba gusaba ko muyikorana na All Stars bayikora twumva umuntu kuri telefone. Alo yelo alo yego wirwe neza alo witura wongera ijwi
Hello. Turakumva nta kibazo. Fisi, ndumva atari ko twumva hari. Hello. Okay, ntabwo ari kutwumva. Okay, gaje mu tubaza icyo ngicyo cyo uzakemera nta kibazo. Ntabwo azaza mu kubogwa ruti waze kunyishyure mbahe korabozana. Okay. Okay. Anyuma reka dusome ibitekerezo bya nyuma biri aha ngaha. Okay, hari undi muntu uri ku murongo wa telefone hari niba hari twamwakira. Sango TV. Hello. Hello. Yego, wiriwe neza? Wiriwe. Yego, turi kuvugana nande? Nadi. Okay, aricyo yifuza kubaza Jo? Nashaka kubaza Jo. Mhm. Kuri fisiko n'umubona. Yego. Nataye. Mhm. Ese iyo ari gusora n'izi cyari kuririmba, yumva yabyina yaririmba yambaye n'ipantaro za kera, yati yaririmba yambaye akapantaro k'agacupa, yumva akundiye imyambarire muri we. Aragusubiza rwose. Wowe wumva nakwambara gute? Wembi kizwa mubona. Wowe kizwa ko mubona imyambarire yawe. Bareba nk'abaririmbyi bo muri Congo. Yakubera uza kuhita warokana kagacupa kosorodide. Nacyumvise buriya nzashaka agacupa. Urakoze cyane. Sindi wa mugani waduhishure. Waduhishure costume zawe imeze gute dizayini. Ndavuga nyine imyambaro yo muri ukwambara nyine nk'umujeni. Ukwambara nk'umujeni. Nambaye jeans se n'aga t-shirt. Okay. Telefone yawe niba ihari tuyakire. Igira icyo ubwira Jo. Hello Isango TV. Hello. Yego. Yego. Hello. Wi turakumva. Hello. Turakumva. Yasaze. Ngubwo iki? Yasaze. Yego, ngubwo ibyo kuvuga tubyumva neza. Byanditse ngo wangu ni Juva turi kumwe igisenyi Cedric ngucapa kasuza Ange ndi kubona cyeye ngo Joe Courage iyo ndirimbo ni nziza cyane. Okay, ugarayitegereje cyane uyu Juva. Hanyuma rwanditse ngo mumbarize Joe muti ese ko yumva azakomeza umuziki gusa aranshimishije cyane, umva uzabikomeza Joe. Okay, ubu ati Joe ndamwemera sana, urakoze cyane. Mwiriwe nitwa Eri ndikirehe. Joe yadushimishije. Nta mijina banza yashabana na mijina bayifitiye turabemera, urakoze cyane. Mesaje zari bishize kiri kuza inyanze ati mbariza Joe amakuru yiwe amakuru yakubwiye ati niriwe mutubwirire uwo mugabo uti turagukunda wicisha bugufi n'indirimbo zawe tuzazikundira icyo cyane. Akendi umuze ngo izari zimwe tubashije kubona ariko iminota iratujyanye. Ejo hari ikikuri ku mutima wawe wabwira bamwe mu bakunzi bawe bawe bategereje n'indirimbo yawe kuri One Song One Nation. Bizaba ari hit kabisa, bitegure tuzayibyina mpaka. Ese uziyumva uti umunsi wa mbere wibonye kuri televiziyo uri kurimba cyangwa ukiyumva kuri radiyo? Nonese nireba mvuga amakuru cyangwa ndimo mvuga igisubizo. Joe, reka tugushimire cyane. Asigaye ngo dutegereze indirimbo. Ubwo namwe mwese tubashimire, twabanye tubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Nisanga na muzika hamwe na MTN Rwanda hamwe kandi na Cedric ndetse na Ange. Dushimira Joe wabanye natwe ndetse na Samsung Galaxy 250. Asigaye mukomeze kugira ibihe byiza kandi iteka akomeze abarinde. Dutegereze One Song One Nation.